Yo, what's up fam? Bimeze bite nanone? Ni Skills and Drama big time. Twari tumaze igihe tudakora, nanone uyu munsi tuje guca akavuyo, tuje kureba uko ibintu bimeze. Uyu munsi turi kumwe n'umuvandimwe bita hano, brother, bakwita gute se? Banyita Rex Beat. Rex Beat. Ni sawa nabi. Uri tayari se? Tayari cyane. Sasa uyu munsi ndashaka ko dukora ibintu bitandukanye. Umunsi ntabwo ndi bukubaze ibibazo ngo ibiki ibiki na biki. Ndashaka kureba uburyo ubana n'abantu. Urimo neza? Ndimo neza cyane nabi. Sasa ikintu nshaka ko dukora uno munsi, ugiye, hari umuntu mu buzima bwawe, kuva imyaka umaze mu buzima bwawe, wakugiriye neza, uba wumva wahoze uvuga ati nzamushimira. Ushobora kuba ari mama wawe, uvuga ati wenda nzamushimira, ukaba utarabikora, sister wawe, umuvandimwe, inshuti, ariko ukaba utarabikora. Arahari? Eh, arahari. Arahari. None se wamuhamagara bigakunda se ukamushimira? Okay, ubwo nagerageza yamfata nyine, ubwo nkabimubwira ati. Ntabwo yakanga kugufata. Reka tugerageze turebe. Ndebe. Loudspeaker. Allo? Alo, Bite Bobo? Ni sawa, Meze fresh. Meze vuba, ndashima Imana. N'abantu bakeya se cyangwa n'abantu benshi? Nshima Imana n'abantu bake. Nizere ko Imana n'abantu bakeya ndimo. Gusa ntabwo wabura, murabizi pe. Nanjye ukumbuye fresh cyane. Ehe, baba baranyanze. Wowe nk'iyo umunsi urangiye utamvugishije bumva umeze neza. Eh. Iyo umunsi urangiye utamvugishije. Mujye mutubabarira madamu. Bwanacyo n'ubu nambaza uko naramutse. Umva se, Karame. nashaka kugushimira man. Kubera? Umbereye inshuti nziza, umbera umujyanama, urumva? Eh. Kandi nyine gufata nk'umuntu w'agaciro nyine muri ubu buzima. Urakoze cyane. Nawe uri inshuti nziza. Nyine nanjye ngufata nk'umuntu w'agaciro, actually uzi kubana. Wumve yuko, allo, allo? Karame. Wumve yuko nyine ngewe mbihereza agaciro cyane kandi ndagushimira. Urakoze cyane, nanjye mbiha agaciro nyine. I'm glad to have you. Uri inshuti nziza, buri wese akifuza kubana nawe pe. Ibintu se biragutunguye cyangwa n'ubundi wari usanzwe ubizi? Birantunguye nyine, ntabwo nexpectingaga ko nyine byaba. Eh. Ugiye gupfa kuri kunshimira. Aya, ntabwo napfa, ubwo se napfa kandi ntabwo byaba. Urabizi ko upfuye nanjye nahita mpfa. Eh. Eh, gusa nyine murakoze, ntabwo nabyexpectingaga. Gusa urakoze cyane. Sawa sawa, kandi ugire umunsi mwiza. Sawa, urakoze nawe. Eh. Yego. None se bro, umuntu ni chérie wawe, ni sister, ni iki? Happy tu, nuko nyine umuntu muba muri inshuti mu buzima busanzwe, umufata nyine nk'umuvandimwe, akaba akugira inama, agufasha. Ni inshuti yawe bisanzwe? Eh. Umukobwa? Eh, ni inshuti yanjye bisanzwe tu. Bro sha, abahungu beza muri iyi Kigali baracyariho bro. Bana, mwakoze kureba ikiganiro. Uno muvandimwe kabisa, ibintu akoze ntabwo nari nzi ko biri bumworohere, ariko bigenze neza, Imana ishimwe kabisa. Ebana, mukomeze murebe, mukore subscribe, ebana, musharinge agere ku bandi bantu. Nawe niba ufite umuntu ushaka gushimira. Eba, ndaza ujye kureba muri description y'ino video, turashyiramo contact, utuvugishe, umushimire kabisa, abibone nawe ko wabikuye ku mutima, n'abantu bose babibonye. Ciao.